11, 11, 11 n'abazungu. Mana nyagasani we, ati 11 ni abazungu. Uwo nta wundi rero ni umunyamakuru w'ikipe ya Rayon Sport, Wasiri. Wasiri kera kabaye asohoye indirimbo nziza, nk'uko byari bimaze iminsi bivugwa ko Wasiri azasohora indirimbo ikazaba ariyo ndirimbo izifashishwa kuri Rayon Sport Day. Breaking news, kera kabaye rero indirimbo yamaze kuba ijya hanze. Umunyamakuru w'ikipe ya Rayon Sport Wasiri akoze agashya, aciye impaka, ati 11 rero ni abazungu. Ni indirimbo nziza cyane mu by'ukuri mugiye kumva bwa mbere hano kuri Elias Niyogushima TV. Nkomeza rero no kubakira, nguhereza ikaze. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri Elias Niyogushima TV, uri umuntu w'agaciro cyane. Reba ahanditse subscribe uhakande, numara kuhakanda ukande like. Nawe usanzwe udukurikira wamaze kubikora, respect kuri wowe. Dufite courage, ikipe y'Imana iratanga amapase. 11, 11, 11 n'abazungu, 11, 11, 11 n'abazungu. Mu matsinda barabizi ndatsinda, ibikombe bya shampiyona ndabimaze, ntago mpimba. Amanota 70 nayajyanye udukipe duhinda. Gikundiro yacu y'i Nyanza, ibikombe biri mu biganza. Abareyo bahorana phone, abatoza bahorana phone, abakinnyi bahorana phone, n'abayobozi bahorana phone. Yeah, Murera. Yeah, Murera we. Murera we, Murera we. Yeah, Murera. 11, 11, 11 n'abazungu. 11, 11, 11 n'abazungu. 11, 11, 11 n'abazungu. 11, 11, 11 n'abazungu. Ndi Rayon, ndi umukunzi wa Rayon. Bararya binezero na muteteri yakutse amenyo, n'umuswahili arivuza amenyo. Indege ntizima, Murera turaje. Dufite courage, ikipe y'Imana iratanga amapase. Ibikona mutahe ku macenga ni danger, ibitego ni kwaje, ubururu n'umweru turera nk'inyange. Yeah, Murera. Yeah, Murera we. Murera we, Murera we. Yeah, Murera. 11, 11, 11 n'abazungu. 11, 11, 11 n'abazungu. 11, 11, 11 n'abazungu. 11, 11, 11 n'abazungu. Hit it, hit it. Mu gihe ndimo ndishimira ko naguze umuti w'amaso. Yego, ubwo abandi bo baguze umuti w'amenyo. N'imyaka ijana. Umunyarwanda we yaragize uti: "Nutemera urukwavu yemera ko ruzi kwiruka." Abareyo se kandi noneho hari icyo mushinja Wasirira? Uyu rero akaba ari umukunzi w'ikipe ya Rayon Sport, akaba n'umunyamakuru wayo wamenyekanye cyane mu kiganiro Rayon Time, akaba ari umwe mu bantu mu by'ukuri batumye shampiyona y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda iryoha, iryoha cyane bijyanye n'udushya yagiye akora. Kera kabaye noneho aciye impaka, asohoye indirimbo nziza cyane, mu by'ukuri nziza cyane, mpamya ndashidikanya ko yaryoheye abakunzi ba Rayon Sport muri rusange. Ariko ndashaka kumenya niba hari umureyo udukurikiye, ukidukurikiye. Abareyo mutwiyereke, mutwiyereke, muzamure imitima y'ubururu n'umweru muri comment box, mutwereke ko mwishimiye iyi ndirimbo mu by'ukuri ya Wasiri. Indirimbo nziza cyane, indirimbo nziza cyane rwose muri rusange. Aba rero mutwereke ko muyishimiye, mutwereke ko muhari, muzamura imitima y'ubururu n'umweru muri comment box. Nkomeza kukwibutsa ko niba utarakora subscribe, mu by'ukuri urimo urahomba cyane, kuko hano uzaza uhakura amakuru menshi cyane atandukanye mu ikipe ya Rayon Sport.